bayobozi banyuranye muteraniye hano chairman bana bacu nongeye kubasuhuza muraho nanjye nishimiye uyu munsi kuba ndi kumwe namwe muri ibi bikorwa byo gusura SOS twahereye ruguru twahabonye byinshi byiza bifasha abana b'abanyarwanda twabonye abana biga muri mu mashuri y'inshuke turabizi ko mufite na primaire twabashije gusura aho abana barererwa abana baba mu kigo twabonanye n'abamama no muri aka kanya tubashije gusura iri shuri ndagira ngo mbanze nshime cyane abashinze SOS nshime abakozi ba SOS nshime cyane abamama akazi gakomeye mwakoze guhera 1979 noneho birakomera cyane na nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi nanjye ndagira ngo mumfashe tubashimire SOS yarakoze cyane yatabaye aho rukomeye mu gihe cy'ubuyobozi bubi twari dufite ariko uyu munsi dufite ubuyobozi bwiza cyane bubwira abanyarwanda ko umwana uko yavuka kose akwiriye kurererwa mu muryango akwiriye kurerwa n'ababyeyi be bitashoboka ababyeyi be badahari umuryango mugari urahari uko tubwirwa n'ubundi na mbere hose no mu mateka nta mwana waburaga aho arererwa umwana n'uwo muryango waburerwa n'ababyeyi bakubyara so na nyoko waburerwa na bavukana na so na mama wawe abo mufite icyo mupfana cyangwa se ukarerwa n'abandi mudafite icyo mupfana ariko bafite umutima mwiza nkuko tubibona cyangwa twabibwiwe n'aba bamama n'abatante mubana nabo ibyo rero byari ibintu byiza cyane kandi n'uyu munsi ku rwego rw'igihugu no ku rwego mpuzamahanga principe nuko umwana agomba kurererwa mu muryango ariko haraho biba bikomeye koko abana ukabona bafite ingorane zinyuranye ariyo mpamvu SOS yagiyiza kenshi yashinzwe nyuma y'intambara ya kabiri y'isi ahari ingorane zikomeye abana tugomba kubatabara SOS rero yarakoze cyane muri ibyo bihe kandi nubira cyakora nashimye ko twasuye n'ibindi bikorwa koko abantu bazi yuko muri SOS araho barerera gusa abana b'imfubyi ntago ibikorwa nk'ibi ngibi biba bigomba kugaragara kanashima cyane ko birimo bitanga umusanzu mu kubaka igihugu twiboneye abana hangaha muri iri shuri ry'imyuga ari abahungu ari abakobwa twabonye ubumenyi bafite tubona imishinga bafite rwose turishimye kandi turatekereza ko iki gihugu cyacu turimo tukirerera neza SOS nayo ibifite mu ruhare nkuko mubizi narimaze kubivugwagaho politike dufite n'abana babyumve urubyiruko rubyumve ni ukuvuga ngo urabyara ukarera wagira ibyago wahura n'ingorane tugashaka uburyo tugufasha ariko umwana ukamurera abana rero mujye mubyumva muri urubyiruko ntago muzapanga kubyara ngo muvuge ngo hari ikigo kizabarerera murabyumva murabyumva se ko mutavuga murashonje ntago mbumva murabyumva ni ukubyara mwapanze gahunda zo kubyara mukamenya ko mubyara bo mushobora kurera mudateganya ko hari undi wundi cyangwa se ko hari ikigo gikwiriye kuba kibarerera iyi gahunda rero yo kurera abana mu muryango yemejwe muri 2012 twari dufite abana benshi mu bigo benshi cyane barenze 300,000 dushyiraho iyi programu yo twita tubarere mu muryango
nashima cyane uruhare bagize bafatanyije n'abafatanyabikorwa na SOS irimo uruhare abakozi bagize mu gutuma abana barenga 300,000 basubizwa mu muryango tukaba ari byo dushima cyane ikindi tukaba tuzakomeza kugendera muri uwo murongo ndetse n'abana basigaye mu bigo hirya no hino ntabwo ari benshi ntabwo ari benshi mwagiye mwumva ibigo byafunze ariko ibyo bigo uyu munsi bikaba bikoreshwa ibindi hari byahindutsemo amashuri y'imyuga kandi twifuza yuko nayo akomera akadufashiriza abana kugira ubumenyi bityo bakabasha no kugira icyo bigezaho bagakora bakavana amaboko mu mifuka nubwo rero iyi gahunda ihari ntitwakwirengagiza koko ko hari abana bagifite ibibazo nk'uko Vice Mayor yarabivuze turacyabona abana bari mu muhanda tunashima cyane ko SOS mu bufatanye dufitanye ubundi yagendaga idufatira bamwe muri abo bana ikabasha kubatunganya kugira ngo basubire mu miryango bateguwe kuko kugira ngo umwana ave mu muryango haba hari impamvu twanabibonye na gahunda nziza mufite twifuza ko mukomeraho kuko ni nayo gahunda ya leta yo gufasha imiryango tukamenya ikibazo ifite tugakumira ko abana bajya mu muhanda iyi gahunda rero twayishimye cyane tugomba kuyikomeraho leta ikomeyeho namwe kandi mwayinjiyemo ni byiza cyane ni gahunda twashimye ikindi twashimye ni gahunda y'amarerero cyangwa ingombonezamikurire twifuza yuko koko mwakomeza kugiramo uruhare kandi umwe twarusuye twifuza ko twafatanya kuko buriya nabyo kugira ingombonezamikurire abana barererwamo bizadufasha gutuma umwana ashobora no kujya mu muhanda bikadufasha no kumukurikirana dufatanyije n'ababyeyi ni gahunda tuzicara mwabonye Dr. Anita hangaha niwe ukuriye iyi programu ya ECD Early Childhood Development ubwo nawe yabyiyumviye ni ukuvuga ngo SOS ni umufatanyabikorwa no muri iyo gahunda tugomba gukomeraho hari gahunda nyinshi dufite zo kwita ku bana ntago muri aka kanya na zirondora ariko zirahari ndabizeza ko tuzakomeza kuzishyira mu bikorwa dufatanyije n'abafatanyabikorwa banyuranye uyu munsi tukaba tuvuga SOS mbizeza ubufatanye rwose bukomeye kuko muraturerera murarerera u Rwanda aha hantu tuhajishe igisabo ni ukuvuga ngo abana b'u Rwanda muturerera ni rwo Rwanda rw'ejo ni tugomba rero nta kuntu tutafatanya nkaba ngira ngo n'ubu bufatanye burusheho gukomera ndetse n'iyi gahunda yo gusubiza abana mu miryango mugomba kwifatanya by'umwihariko abarimo bose tukamenya ngo umwana avuye mu muryango avuye mu ki muri SOS agiye mu muryango umeze gute hari ubwo wenda koko tunavuga afite se na nyina tunarebe tuvuge ngo SOS ameze ate nyina bimeze bite tukabifatanya noneho tugashakira hamwe n'igisubizo tugashakira hamwe n'igisubizo narabivuze n'uyu munsi ndongera mbisubiremo ubwo no kuvuga ngo ari NCC ari ECD program n'abandi dufatanya bagomba gukorana bya hafi na n'ubuyobozi bwa SOS kugira ngo umwana tureberera umwana twitaho twese koko ibyo dukore tugamije inyungu ze yaba bibabaje ko twasubiza umwana mu muryango yagenda akabura uko yiga byaba bibabaje ni ukuvuga ngo ibyo byose tukwiriye kubirebaho hanyuma ikindi ndagira ngo ngaruke ku bana uyu munsi muri abana bashobora kumva muzi ubwenge nashimye n'umuvugo Isimbi yatubwiye rwose biranga ko iyi gahunda tuvuga ya equality between boys and girls hagati y'abagore n'abagabo mugenda muyumva
kare nigeze kubona bahagurukije abakuriye amashami abakuriye SOS SOS hano mu Nyamagabe Kayonza na Byumba mbaza chairman ntese ko mbona ari abagabo gusa ariko nta kibazo nabagabo ariko bakora akazi neza ariko yaje kumbwira ati buriya bagiyeho gender equality itaraza muri uru Rwanda ni nabyo byago twagize ngira ngo nabyo biri guheza abagore n'ibindi byose twagize muri iki gihugu nibyo byadukururiye hari na genocide yakorewe abatutsi ariko nta kibazo murakora neza abagabo muri abantu twemera muri ababyeyi n'ikimenyimenyi SOS yashinzwe n'abagabo no kuvuga ngo rero abagabo nta kuntu twabavana mu burere bw'abana abana b'abahungu abana b'abakobwa dufatanye turera abana kimwe ndizera ko ari nako mubikora muri SOS no mu miryango yacu turifuza ko ariko bigenda ntihabimirimo iharirwa abakobwa ngo habimirimo iharirwa abahungu twabibonye abakobwa bari mu mashanyarazi bari muri computer science bari barahantu hose mukomerezaho rero bana b'abakobwa mutinyuke murashoboye bahoze batubwira ko rwose bakobwa hano mutsinda cyane n'abana b'abahungu mufatikanye n'abakobwa mubashigikire kandi muzavemo abagabo beza badahohotera abo bashatse murumva ariko n'abakobwa nabo bavemo abagore beza babereye u Rwanda kuko nk'uko yabivuze bana turagenda tubona ibibazo mu rubyiruko nk'urumogi kose nizere ko nk'abana barererwa ha muri SOS kwiriye kuba bigaragara ko mwarezwe neza mutajya mu biyobyabwenge sibyo niba hari n'uwo muzi urufataho urumogi cyangwa ibiyobyabwenge mukwiriye kuba mumufasha kuko uwo nguwo nawe abari victim mukwiriye kuba nk'abana mukamugira inama ko ntago dushobora kuba tubona ibi byiza byose biraha amamashini twabonye ibikoresho bihari none ujye mu rumogi n'ujya mu rumogi uratakara kandi n'igihugu kiza kuba gitakaje murumva abana b'abahungu aba bakobwa kose muba urubyiruko rwiza twifuza ruzakorera iki gihugu muri rusange ndagira ngo mbasabe rwose imyitwarire ibe myiza ibi twumva turimo twumva abana b'abakobwa n'abahungu mwishora mu ngeso mbi rwose muzireke noneho by'umwihariko abakobwa rero byo mugira n'umwihariko wo mugiye nko mu busambanyi ugasanga mwatewe inda z'imburagihe rwose tubasabe bana b'abakobwa umuntu abyara igihe igihe yabiteguye namwe mwabahungu mwe ubyara witeguye kuba umubyeyi uzarihira umwana ishuri umurihira mituwere ubasha kumugaburira ngaho mbwira umwana w'imyaka 18 w'umuhungu watera inda uwo nkamwe muri mwe hari uwabasha gutunga umwana yabyara ni ukuvanga ibyo byose mujye mubitekereza mu bizirikane murumva ko aho ntimwishora mu mibonano mpuzabitsina mukwiriye kubyirinda igihe kizagera murumva ariko nanone ngira ngo tugomba no kujya tubabwira ngo nk'abamaze gukura mu gihe mwumva byabananiye si ukubashumuriza gukoresha agakingirizo ariko aho kugira ngo urware sida utwite imburagihe mugomba kuba responsible mukamenya ko ibyo mugiye gukora mugomba kuba mwirinda rwose muranyumva rwose dusabe kuko iki ni ikibazo tugenda tubona yego hari abahohoterwa ariko hari na usanga bituruka ku bana bigana urubyiruko hagati yanyu mukajya mu bintu kandi wenda biturutse no ku biyobyabwenge tubasabe rwose mwirinde iyo myitwarire mibi muharanire guhora mufite ikinyabupfura mwiga cyane cyane rwose muharanira kwigira chairman yababwiye ngo yavuze imigani ntago njya ngunda kumenya imigani gutegereza inkunga z'amahanga ari igihe koko zizanahagarara ngo tugomba guharanira kwigira abana mwe
mugaharanira kumva ko mugomba gukorera iki gihugu mugakorera imiryango yanyu umuhungu agakora umukobwa agakora adategereje ko harundi uzamufasha kubaho urumva aho twasuye hari umugore wabashe gufashwa na SOS amenya kudoda aratubwira tubuntunza urugo umugabo wanjye arapfuye ariko abana bariga ndabarihira nukuvuga ngo iyo adafashwa cyangwa ngo nawe yumve ko hari icyo ashoboye ubu wenda bari mu muhanda yarabaye indaya ngo ategereje ko hari umugabo uzamufasha ndasaba abana b'abakobwa kwikuramo ikintu cyo kumva ngo uzabeshwaho n'umugabo cyangwa uzabeshwaho n'ukumeze ugomba kubeshwaho n'umutwe wawe n'amaboko yawe naho tugeze wagira umugabo utamugira ukabasha kwibeshaho ukabasha niba ufite nawe warabyaye ukabasha gutunga abana bawe nkabangira ngo mpiniraha nongera gushimangira ko na guverinoma y'u Rwanda by'umwihariko Minisiteri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango ishinzwe kureba n'ibibazo by'abana ko tuzakomeza gufatanya bya hafi na SOS n'izindi nzego zinyuranye zaba ari za leta iz'abikorera civil society kugira ngo duharanire yuko koko umwana yagira uburenganzira bwe ubwo Isimbi yatubwiye ni bwinshi ariko umwana nawe agahora amenya ko afite nawe inshingano mwebwe icyo tubasaba ubu ngubu n'ukwiga n'ukwitonda ubwo bufatanya rero tuzabukomeza twari twazanye nanone na bose niba mweme ushinzwe ikigo National Rehabilitation Service nawe tuzakorana hafi cyane kuri kibazo cy'abana bo mu muhanda bwo SOS n'ukubegera cyane kuko turifuza rwose yuko cyane ku bana b'abakobwa badafite naho tubashyira muri iki gihe nubwo turimo tubiteganya nabo dusigaye tubafite mu mihanda usanga bafura n'ingorane bo zikomeye barafatwa ku ngufu barasambanywa bagaterwa inda ubwo rero ni byiza kubavanamo mbere batarahura n'izo ngorane kandi SOS icyo nacyo turagikoraho murakoze cyane rero mugire umunsi mwiza kandi ubwo n'ahandi hashoboka ibikorwa bya SOS tuzagenda tubisura ndetse tunabashe no kugera ku bana babaye integrated turebe uko byifashe murakoze cyane.